Hello friend and family, welcome back to my YouTube channel, Juju Fashion Tips. So guys, uyu munsi mbazaniye uburyo bunyuranye mushobora gusukamo imisatsi yanyu muri iki gihe cya summer, ukaba ugaragara neza nk'umugore uri smart, nk'umugore uri class, kandi ukagenda uhumeka neza muri iki gihe cya summer turimo, nta bintu byo kugutera icyokere mu mutwe, nta bintu byo kugenda wishimashima mu mutwe, ahubwo ukagenda ugaragara neza kandi wiyubashye. Rero niba ufite umusatsi ukaba wari wabuze ikintu ukora, reba muri izi style zose, ntabwo uri bubure igufasha kugaragara neza, kandi zose ni nziza, ahubwo urabura amahitamo y'uko uri buze kugira umusatsi wawe. So guys, mwibuke gukora share kugira n'abandi bose babibone, na subscribe, comment niba wabikunze. So guys, love you, bye.